Yai ikizana iki? Umuganga, avoka, uburanira abantu n'umucuruzi bari barimo baganira ku kagoroba, nuko barabazanya bati ariko se hagati y'umugore n'indaya ikiza ni iki? Uburanira abantu ati ikiza ni indaya, kuko uyu hararutswe urigendera kandi ntigukurikirana, ariko gutandukana n'umugore bishobora gutesha umutwe. Muganga arahakana ati umugore niwe mwiza, kuko atuma wumva ko ufite uwo mubanye kandi ukagabanyiriza ibibazo. Umucuruzi ati mwese murabeshya, ugomba kubagira bombi, ugomba kugira indaya ukagira n'umugore icyarimwe. Kugira ngo umugore nagira ngo agiye ku ndaya n'indaya ikagira ngo agiye ku mugore, uzajye uba wibereye mu byashara byawe.